Muraho, muraho mwa mfura mwe, muraho kandi muragumye, muze dutarame. Yego, twibukiranye rero, turakomeza gusangira imwe mu mico yaranze Abanyarwanda n'imihango yaranze Abanyarwanda bo hambere. Abanyarwanda bo hambere rero hari imihango imwe n'imwe yabarangaga. Ubushize twasangiye umuhango w'ibyihero by'umwana. Uyu munsi rero tugiye gusangira umuhango wo kurya amenyo. Uyu muhango wakwibaza ngo wakorwaga ute? Ese wakorwaga na bande? Ese uyu muhango bawizeragamo gute? Abanyarwanda bawukoraga bizeraga iki? Wakwibaza ngo uyu muhango Abanyarwanda bawukoraga gute? Muze dusangire. Ubundi ubusanzwe umuhango Abanyarwanda bawusangiraga aho birindaga ko umwana azabakenya cyangwa se akagira ukenya umuryango. Uyu muhango rero Abanyarwanda bo hambere bizeraga ko by'umwihariko umugabo n'umugore babyaye basangiraga, hari ibyo basangiraga bagira ngo igihe babonaga kubona umwana ko iryinyo ryatungutse. Muze rero dusangire umuco wacu w'Abanyarwanda. Kurya amenyo. Umugore abyara umwana bikagera igihe yibuka guhoza ijisho mu kanwa k'umwana areba ko yashinga iryinyo rya mbere. Iyo umwana amaze kurishinga rimaze gutunguka neza, umugore abwira umugabo we. Nuko umugore agashyira inkono ku ziko agateka, akavuga umutsima umugabo n'umugore bakarya. Igihe bagiye kurya, igihe bagiye kurangiza kurya, umugabo agashitura ku mutsima agakoza ku ryinyo ry'umwana, akaryaho agahereza n'umugore we, agatemera akamira. Byarangira bakajya ku buriri bakakira amenyo y'umwana wabo. Abatabonye umutsima bareba ikijumba cyangwa igitoki, akaba ari byo bakoza ku ryinyo ry'umwana, umugabo n'umugore bakabirya. Se w'umwana iyo atariho baruzi ko azaza atinze, umuseni w'urya amenyo y'umwana, nyina w'umwana asangira umutsima cyangwa ikijumba n'umuse, akagenda akajya mu iwe amenyo akayakira n'umugore we. Se w'umwana igihe azahindukirira ntiyabonana n'umwana we atabanje kunywa isubyo, atayinyoye ngo umwana we yapfa. Impamvu ituma ababyeyi bajya barya amenyo ni ukwanga ko hagira ubakenya, agakenya umwana. Umwana iyo ameze amenyo, ababyeyi birinda kugira uwo Basangira nawe, yaba umugabo, yaba umugore, yaba umwana, iyo basangiye n'undi maze agatanga akabatanga kurara n'undi, bikenya ababyeyi ndetse n'umwana, ngo bose bagapfa. Rwabugi yatetse Rwagihongo, urashaka kunza ubu ngubu hewe. Reka basubire. Impamvu ituma ababyeyi barya amenyo yaba barya amenyo ni ukwanga ko bagira ubakenya, agakenya umwana. Umwana iyo amaze amenyo, ababyeyi birinda kugira uwo basangira nawe, yaba umugabo we, yaba umugore, yaba umwana. Iyo basangiye n'undi maze akabatanga kurarana n'undi, bikenya ababyeyi ndetse n'umwana, ngo bose bagapfa. Rwabugira ati watsindiye Rwagihongo. Muraho neza mwafura mwe. Rero harimo amwe mu magambo twifuje gusesengura ku kenya no gupfa igihe kitageze, gupfa ukiri muto, wumva harimo gukenyuka. Hari n'irindi jambo isubyo. Isubyo ni kamwe mu ifu babaga barafashe igiti baseye, bakivugiyeho amagambo, hanyuma bakabyizereramo ko ari umuti. Ngaha rero, inshuti z'akamazi kandi inshuti z'akadasohoka, mwebwe imfura z'u Rwanda kandi mwemeye gukotanira u Rwanda, nguko umuco cyangwa umuhango wo kurya amenyo wakorwaga mbere na mbere n'umugore n'umugabo. Igihe umugore n'umugabo batabaga hari umugabo yari agiye gushaka ubuzima, umuryango agiye kuwushakira ubuzima, undi wabaga uri aho ngaho yajyaga akakira iryinyo ry'umwana, yagerayo akajya kubikora n'undi mugore n'umugore we. None ubwo rero umugabo iyo yabaga yahingutse mu rugo atahutse, yagombaga guhura na wa mwana amaze kunywa isubyo. Iyo atarinywaga byari kumukenya cyangwa bigakenya umwana, umuryango ugashira. Kandi uyu muhango twumvise ko iyo wamaraga iyo wabaga ugiye kwakira iryinyo ry'umwana, wirindaga ko umugira musangira n'undi muntu, hato atabatanga kujya guhura n'undi muntu, ubwo ni ukujya kurarana n'undi muntu, bikaba byatuma umuryango ukenyuka, haba ari umwana, haba ari umubyeyi, bose bagapfa bagashira. Yego, murakaza neza kandi rero murakoze, mudusangize kandi musangize abandi ikiganiro mugikunze. Ikiganiro cyo ndabibutsa ko ari ejo hacu, ejo hashize hacu rero, ejo hashize h'Abanyarwanda, ejo waba w'imfura. Murakaba murakarama. Turakomeza rero kubabwira ko tuzakomeza gusangira ibiganiro byinshi. Murakarama.